Yesu ashimwe cyane, turabaramukije mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Hano turi kuri Impinga TV, tugize umugisha rero kugira ngo tuganire namwe. Mwebwe muzagira umwanya wo kurikirana ubutumwa bwiza, uwo muganira cyangwa se jyewe ugiye ufata uyu mwanya nganira namwe ijambo ry'Imana. Amazina yanjye ni Prophète Niyonkuru Jean Bosco, ndi umushumba w'itorero Nayoth Christian Church rikorera mu Rwanda, ariko ubu ngubu dufite iyerekwa yo gushyira Animal Branch ya Nayoth Christian Church ku isi yose. So rero tutatinze, ndifuza kugira ngo umwanya munini cyane simufate muri presentation yanjye, ahubwo umwanya munini mufate dushingira mu ijambo ry'Imana. Turasoma uyu munsi mu gitabo cya Yohana ubutumwa bwiza ibice bitanu, turahera ku murongo waho wa mbere tugeze ku murongo wa gatandatu. Dusome n'igitabo cyo kuva ibice ni 17, igitabo cyo kuva ibice 17, duhere ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 8. Reka dusomere twihuse, duhere mu gitabo cya Yohana ubutumwa bwiza ibice bitanu, duhere ku murongo waho wa mbere tugeze ku gatandatu. Turavuga ngo hanyuma y'ibyo haba iminsi mikuru y'Abayuda, nuko Yesu ajya i Yerusalemu. Kandi i Yerusalemu bugufi bw'irembo ry'intama hariho ikidendezi mu ruheburayo cyitwa Betesida, cyariho amabaraza atanu. Muri ayo mabaraza hari abarwayi benshi barimo impumyi n'ibirema n'abanyunyutse, bari bategereje ko amazi yihinduriza, kuko rimwe na rimwe marayika yamanukaga akajya muri icyo kidendezi agahinduriza amazi. Nuko umuntu wabanzaga kujyamo amazi yihindurije niwe wakiraga indwara ye iyo ari yo yose. Umurongo wa gatanu haravuze ngo hariho umuntu wari ufite indwara ayimaranye imyaka 38. Yesu amubonye aryamye amenya yuko amaze igihe kirekire arwaye, aramubaza ati, mbese urashaka gukira? Umurwayi aramusubiza ati, databuja, simfite umuntu njugunya mu kidendezi, iyo amazi yihindurije nkiza undi antanga kumanukamo. Yesu aramubwira ati, byuka wikorere uburiri bwawe ugende. Kana none dusome iri jambo tubone gukomeza. Igitabo cyo kuva 17, umurongo n'uwa mbere tugeze kuwa 8. Titre iravuga ngo babura amazi, Mose akubita igitare kivamo amazi. Iteraniro ry'Abisirayeli ryose riva mu butayu bw'Isini, bagenda bamara izindi ndaro zabo nk'uko Uwiteka yabategetse, babamba amahema yabo i Refidimu. Twihute dusome umurongo wa 8. Haravuze ngo maze haza Abamaleki barwaniriza Abisirayeli i Refidimu. Mose abwira Yesu ati, udutoranirize ingabo mugende murwanye Abamaleki. Umurongo wa 12 haravuze ngo maze amaboko ya Mose araruha, bajyana ibuye bararimutega aryicaraho, Aroni na Huri baramira amaboko ye umwe iruhande rumwe n'undi urundi. Uyu munsi ndagira ngo wowe uzagira umwanya wo gukurikirana ubutumwa bwiza nkuzaniye ubuhanuzi buvuga ngo iki ni igihe cyawe. Iki ni igihe cyawe, ufite umuvandimwe, ni igihe cyawe wa mukobwa uzagira umwanya wo gutega amatwi ubutumwa bwiza. Iki ni igihe cyawe wa musore we, iki ni igihe cyawe wa mama we, iki ni igihe cyawe wa mugabo we. Hanyuma rero dusomye amakuru dusanze mu gitabo cya Yohana ubutumwa bwiza ibice bitanu. Bibiliya ivuze ku murwayi wari ku kidendezi cy'i Betesida wari uhamaze igihe kirekire. Bibiliya itwereka ko ngo hari abarwayi benshi bari baharindiriye kugira ngo barebe yuko icyo kidendezi cyihinduriza, ngo umuntu wabaga ufite umuntu umujugunya mu kidendezi niwo wakiraga indwara ngo iyo ari yo yose. Wowe uzagira umwanya wo gukurikirana ubutumwa bwiza, reka wenda nsempu bahaho urugero. Murabona iyo umuntu ajya kwa muganga ajya kwivuza, hari ukuntu umuntu azinduka agafata akanimero. Kuri iki kidendezi rero mushaka kugira ngo mukurikirane amakuru yaho, kidendezi ntabwo cyasabaga ngo wazindutse cyangwa se uri ku mwanya wa mbere. Oya, uko byagendaga ku kidendezi, umuntu wabaga afite umuntu umujugunya mu kidendezi, iyo amazi yihindurizaga niwe wakiraga indwara. Ntibyasabaga kuba uri ku mwanya wa mbere cyangwa se uri inyuma, oya, ahubwo iyo wagiraga umuntu ugufata akakujugunya mu kidendezi ngo marayika ngo rimwe na rimwe ngo yajyagaza, mwumve hano iki kintu, ntabwo ikidendezi
cyihindurizaga buri munsi ngo ni rimwe na rimwe ni ku ijambo ry'Imana ryavuze rimwe na rimwe ngo marayika yarazaga agahinduriza cya kidendezi ngo cyamara kwihinduriza ngo umuntu wajyagamo agakira indwara iyo ariyo yose Imana ishimwe cyane hanyuma rero nari mbahaye urugero rw'abarwayi bajya kwivuza kwa muganga hari ukuntu bafata utunimero ukabona mu murwayi yahazindukiye afasha kanimero uyu murwayi rero Bibiliya ivuze ngo wari umaze igihe kingana n'imyaka 38 bisobanuye yuko nusoma neza iri jambo ntabwo uyu murwayi yizanye hari umuntu wamuzanye amusigayo aramurambirwa Imana ishimwe cyane hari uwamuzanye ntabwo uyu murwayi yapfuye kwizana ngo yijugunye kuri kiriya kidendezi ndabaha urugero hari igihe umuntu arwara yarwara yajya mu bitaro yagera mu bitaro abantu bose bakaza kumusura bakamenya yuko yarwaye icyumweru cyashira babandi bamusuraga hakagaruka icya kabiri cyabo ku kindi cyumweru kindi cya kabiri gikurikiyeho aba bakimusura n'aba mu muryango we gusa ku kindi cyumweru cya gatatu iyo uyu murwayi yakomeje kuremba hasigara abantu nka babiri cyangwa batatu abandi bakamubwira bati rero tugusigiye telefone hano nubona warembye ibyo duhamagara uko niko abantu duteye kuri iyi si Imana ishimwe cyane uyu murwayi rero bigaragara yuko nawe hari uwamuzanye arangije amusiga kuri kiriya kidendezi arigendera ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo yari amaze igihe kingana n'imyaka 38 yarabuze umuntu wamujugunya mu kidendezi ngo iyo yabigeragezaga ngo undi wabaga ufite umuntu ujugunya mu kidendezi ngo yaramutangaga Imana ishimwe cyane nagira ngo unteze amatwi wo uzagira umwanya wo gukurikirana ubutumwa bwiza ndakubwira yuko iki ngiki ari igihe cyawe ushobora kuba hari ubuzima utinzemo igihe kirekire hari imibereho utinzemo igihe kirekire ariko Yesu Kristo agiye kugucaho Yesu Kristo agiye kuza Yesu Kristo agiye kuza mu mateka yawe Yesu Kristo agiye kuza mu buzima bwawe ntutinye kuko umutima ushobora kuba muri iyi minsi hari ibibazo byinshi warimo wibaza hari amajwi menshi yarimo agusura akugenderera ibicantege Imana ishimwe cyane ariko uyu munsi wa none Imana irimo irakuvugaho ikubwira yuko iki ngiki ari igihe cyawe kugira ngo nawe icyo kibazo wari utinzemo igihe kirekire ugisohokemo Imana ishimwe cyane hanyuma rero uyu murwayi bitewe n'igihe yari amaze ku kidendezi i Betesida Bibiliya yatubwiye ngo Yesu Kristo ngo ahageze aramubwira ngo urashaka gukira bumwe mu burwayi uyu murwayi yari afite igikomere cy'abantu Imana ishimwe cyane ushobora kuba nawe unteze amatwi waragiye ukomeretswa n'ibintu byinshi bitandukanye niyo umuntu akubwiye ngo Imana iragutabaye Imana ikugiriye neza ntabwo ubyumva nta nubwo ubyakira kubera ibikomere uyu murwayi yari afite igikomere cy'abantu kubera yuko Bibiliya yatubwiye ngo iyo yagerageza kugira ngo ajye mu kidendezi ngo abandi bamutangagamo kuko ngo nta muntu yari afite umujugunya mu kidendezi Imana ishimwe cyane ushobora kuba uzagira umwanya wo gutega amatwi ubutumwa bwiza yes warize wiga segonde urayirangiza ujya muri kaminuza ubona lisansi ubona masters ariko uyu munsi wabuze akazi uri ku kidendezi ukeneye umuntu Imana ishimwe cyane uyu murwayi yari ku kidendezi ariko ikintu yaburaga muri kiriya gihe yari abuze umuntu wamujugunya mu kidendezi wamushyira mu kidendezi iyo kidendezi ngo kihindurizaga ngo nta muntu yari afite umujugunya mu kidendezi Imana ishimwe cyane ngo abandi rero bagenda bamunyuraho bagenda bamucaho barakira uyu murwayi ngo agira igikomere cy'abantu sinzi ibintu byagukomerekeje ushobora kuba nakomerekeye mu rusengero ushobora kuba warakomerekejwe n'abaturanyi ushobora kuba warakomerekejwe n'aho ukorera ariko uyu munsi ijambo ry'imana ririmo rirakubwira ngo iki ni igihe cyawe Imana ishimwe cyane iki ni igihe cyawe kugira ngo nawe ahantu utinze igihe kirekire uhasohoke oh haleluya bimwe mu bintu rero imana igikora iyo igiye kudutabara Imana ishimwe cyane twasomye ijambo mu gitabo cyo kuva ibice 17 umurongo waho wa mbere tugeza kuwa 12 sinshaka kugira ngo tubatinde kuko twasomye umwanya ushize ndasoma umurongo wa 8 gusa habuze ngo maze haza abamareki barwaniriza abisirayeli i Refidimu Mose abwira Yosuwa ati
udutoranirize ingabo mugende murwanye abamareki. Ejo nzahagarara mu mpinga y'umusozi nitwaje inkoni y'Imana. Yosuwa abigenza uko Mose yamutegetse arwanya abamareki. Maze Mose na Aroni na Huri bazamuka bagera mu mpinga y'uwo musozi. Mose yamanika amaboko Abisirayeli bakanisha. Yayamanura abamareki bakanisha. Maze amaboko ya Mose araruha. Bajyana ibuye bararimutega aryicaraho. Aroni na Huri baramira amaboko ye umwe iruhande rumwe n'undi urundi. Amaboko ye arakomera ageza ku izuba rirenga. Yosuwa atsindisha abamareki n'abantu babo inkota. Uyu ni Mose. Ni Mose Bibiliya ifuzeho. Mose sinshaka kumutindaho cyane. Muzi ko Mose ni we wagiye imbere ubwoko bw'Abisirayeli bari barimo bava muri Egiputa mu bunyage, mu buretwa bamazemo igihe kirekire. Ariko ijambo ry'Imana ritwereka uburyo Imana yari yarasezeranyije Abrahamu. Byanditswe byeratubwira ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Ushobora kuba uneza amatwi wa mukobwa we, wa musore we, wa mugabo we, wa mama we, hari ijambo Imana yakuvuzeho. Ndi kukubwira abantu muri iyi minsi nkubabwira ngo nusengana n'umuntu ugasengana n'umuntu mugasengana ukabona asubijwe imbere yawe, ukabona Imana iramutabaye imbere yawe, buriya ntuzabigira ikibazo. Buriya hariho abantu Imana ishimwe cyane, hariho abantu burya baza imbere y'Imana ari indembe. Imana ikareba focus y'uwo muntu, intego y'uwo muntu, intumbero y'uwo muntu azanye ku Mana. Imana ikavuga iti aho kugira ngo uyu muntu yongera asubire muri Egiputa agwe, reka mutabare vuba. Ndabaha urugero, murabona hari ukuntu hari umurwayi ujya muri ambulance kandi ambulance igenda mu indembe. Ambulance ijya mu indembe, none uyu murwayi akajya muri ambulance, ambulance ikamutwara ikamugeza kwa muganga. Iyo ambulance imugeje kwa muganga mu bitaro cyangwa se centre de santé cyangwa se indi clinique runaka, hari abandi barwayi ahasanga baba bazindutse. Bariya barwayi baba bafashe utunimero, ariko kubera yuko uyu murwayi aje muri ambulance, bijya bibaho yuko uyu murwayi ashobora kuba yaca kuri bariya bahazindukiye. Ariko ntibikuyeho yuko na bariya barwayi bahazindukiye baza kubonana na muganga. Umva shuti muvandimwe, wowe uzagira umwanya wo kumva ubutumwa bwiza nakuzaniye ubuhanuzi buvuga ngo iki ni igihe cyawe. Birashoboka yuko warimo wibaza nawe umeze nk'uyu murwayi wari umaze igihe kirekire ku kidendezi Betesida, arimo yibaza igihe azahahagurukira, arimo yibaza igihe azahavira. Birashoboka yuko wa mukobwa wasenganye n'abandi bakora amakwe, wowe uyu munsi nta bukwe urakora, uri muri ivovota, uri muri ibaza ngo ibyanjye Imana irabizi. Imana ishimwe cyane, haleluya. Nanyuma hari urwo rugero, uyu murwayi waziye muri ambulance bishoboka yuko ashobora guca ku bandi bahazindukiye bafite n'utunimero bakamuvura vuba. Ariko ntibisobanuye yuko na ba barwayi bahazindukiye mu gitondo wa wundi uje muri ambulance nubwo baciyeho na ba barwayi baraza kubona na dokiteri. Hari impamvu rero mbahaye urugero. Imana ishimwe cyane. Abantu benshi muri iki gihe barimo barivovotera Imana, barimo baribaza ngo kuki turimo duca mu miraba, turimo duca mu buzima bukakaye. Harimo n'abantu kuri iyi COVID-19 icyorezo turimo dutumiraho hano mu Rwanda ndetse no ku isi yose, abantu batangiye gutuka Imana ngo Imana yabakuyeho amaboko. Ariko Imana iracyari Imana. Imana ishimwe cyane. Oh, haleluya. Hanyuma rero nimbahaye urugero ndababwira ngo hari abantu baza ku Mana ari indembe. Imana ikakureba uri umwana w'umukobwa, ukinjira mu rusengero ukajijisha ugakizwa, wamara gukizwa ariko Imana ikareba umutima wawe target ufite wikenereye umugabo. Imana ikareba ikavuga iti rero uyu mukobwa ni ntamu w'umugabo arasubira muri Egiputa, waje uri indembe. Hanyuma undi mukobwa rero wubaha Imana, wizeye Imana, wiringiye Imana, wabona Imana itinze gutabara ukibwira ngo ntabwo Imana ikuze. Oya, wowe Imana igukunda cyane kuruta uriya witaga yuko yatabawe imbere yawe.
hari abantu baje imbere y'Imana ari indembe Imana ibacishirizaho vuba ariko umva ubuhanuzi bwawe nubwo umaze igihe kirekire utegereje nubwo umaze igihe kirekire hari abandi baguciyeho hari abakobwa mwiganye uyu munsi bari muri za ministeri runaka barimo barakorera amafaranga ukavuga uti wenda birakomeye ntibyoroshye jyewe ndimo ndareba nkabona nta n'ibihumbi ijana ninjize ariko nawe Imana imira kugaruka ikubwira yuko iki ngiki ari igihe cyawe komera umutima wa mukobwa komera umutima wa musore komera umutima wa mugabo ndumva ijwi ry'Imana rimbwira yuko iki ngiki ari igihe cyawe Imana ishimwe cyane haleluya haleluya Bibiliya yatubwiye ngo Mose ngo yagize abagabo babiri bamufata amaboko nagira ngo uhanurire muri aya masaha muri uyu mwanya wowe uzagira umwanya wo kumva ubutumwa bwiza Imana igiye guhagurutsa abantu bakuzamura amaboko birashoboka yuko muri 2019 uriya mwaka washize wagiye uhura n'abantu bakumanura amaboko ariko ibyanditswe bye ijambo ry'Imana dusomye mu gitabo cyo kuva ibice 16 duhereye ku murongo waho wa 12 wa 12 cyangwa twigire imbere gatoya 17 gitabo cyo kuva ibice 17 n'umurongo wa 12 havuze ngo maze amaboko ya Mose araruha bajyana ibuye bararimutega aryicaraho Aroni na Huri baramira amaboko ye umwe iruhande rumwe n'undi urundi umva shuti muvandimwe nsoza tuba dufite umwanya utari munini cyane nagira nkubwire yuko Imana igiye guhagurutsa abantu kuzamura amaboko nakuzaniye Yohanezi uvuga ngo iki ni igihe cyawe iyi Imana igiye gukwiriza mu gihe cyawe uyu munsi ndavuga ku nkingi imwe Imana igikenera kugira ngo iyo nkingi ize mu ruhande rwawe uyihagarareho iyo ni inkingi Imana ijya yemera ko iyo nkingi uyihagararaho ukayikoreramo ukayikoresha ni inkingi yitwa kugira abantu bakuzamura amaboko uyu murwayi twasomye wari umaze igihe kirekire ku idendezi ifite sida Imana ishimwe cyane nidusoma umurongo wa 6 ibice 5 bya Yohana umurongo wa 6 turaza kumva uburyo ngo hari abantu benshi ngo bamubonye ngo ariko ntibagire ikintu bamumariye Imana ishimwe cyane nawe hari abantu bakubonye hari abantu bazi ko wize wa mukobwa hari abantu bazi ko wize wa musore bazi ko ufite na diplome bazi ko rwose ufite masters ariko wabuze akazi Imana ishimwe cyane haleluya mu ijuru hari Imana ikuzaniye amakuru avuga ngo iki ni igihe cyawe